avuga ngo n'icyaha cyanjye kanyuka n'icyaha cyanjye gikomeye ntituratabara no bigoma ntituragira gutera ibintu nk'ibyo ngibyo goma bavuze igihe maze abaza rendo bari abantu urumva ubusahozi bumeze kuriya mwanyeshya mu mudatabara goma kuri imeze muzayitabara ryari goma nifatwe nifatwe mu vetu izazamura imbaraga nidafatwe bazakomeza kubita ibigwari bigwari bya amashyamba umunye shamba koko akore itumakora ubwo bwo yazaga muri kongo yavuze ngo kongo yarapfuye anavuga ko kongo nta buyobozi igira kongo nta justice kongo corrupted yavuze ibintu byiza kongo nta mutekano ndetse niba bakora hano mu bufaransa muri paris akazaga imiryango yikisha sa wowe nka mtuelle si ku buri muri bunagano bavuga ngo abantu bararibwa ni ibintu bisanzwe ahubwo muri cause yawe wowe nka mtuelle cyangwa afc harimo kuza gukiza abantu harimo kurinda abantu Ni kabisa. Ikaze kandi icyumweru kiza kuri mwebwe mwese mwakoze subscribe kuri Bwiza TV mukaba mukurikira amakuru ya bwiza.com n'uskundi iki ni ikiganiro uruvugiro ikiganiro uruvugiro special urakoze cyane kunyibutsa ni ikiganiro tuzi ko mukunda muri benshi aho dusesengura ku makuru aba atandukanye bayiri bavugwa mu cyumweru turimo turasoza ni amakuru areba kuri diplomasi akareba kuri politiki mpuzamahanga nibyo byenda gusa gutyo ariko kandi njya kurishehera ku rugo nk'uko abantu bakunze kubona amakuru tubagezaho mu buvugiro dukusanya amakuru yahitinze mu cyumweru kuri hayayiti zitandukanye ariko ntabwo kongo yaburamo u rwanda ntirwaburamo hari ikiri burundu nticyaburamo ibyaturutse uganda nuko nyine amakuru aba ameze ijya kurishehera ku rugo yes niko bimeze rwose iminsi rero nk'uko mubibona muri kumwe na denis sengiyumva na mugenzi wanjye david sengiyumva nanone ni ba sengiyumva ni za sengiyumva ariko bahita bakoramo izindi nyito ni ba sengiyumva bahuriye hano kuri hano kandi niba nabita dewele yacu abantu barayimenyereye aho kuyimenyera kwiza nk'uko tuvuze kubivuga ni ugukora subscribe kuko turayikora akarayika inyunganiro dukora akaba yabisharinga abagenzi be ariko nshyizeho komantari iyo twabonye umwanya mu ruvugiro special turazisoma nabyo biba ari akarusho ndashaka izihe nkuru uribuka zahitinze cyane muri iki cyumweru inkuru nibuka zahitinze cyane muri iki cyumweru nahubona yuko emuventura na guverinoma ya kinshasa n'igisirikare cya leta barimo guterana amagambo hari ibyo emuventura yanditse ivuga iti aho muzarasira tuzaza kuzizimya ariko kandi hariho ni urwandiko fds yasohoye ruvuga ruti rwose nimukomeza mutyo tuzabahambiriza twebwe nta mikino turimo ubwo rero urumva ko hongeye kuba guterana amagambo ikintu cyabaye nka paradogisi y'uko u rwanda rwakoze rwashyizeho akanama gashinzwe kureba ibyoherezo by'imirwano ariko abarwana bakura amaboko mifuka barandika bakura muri wino so ni ikintu kimeze nk'ikinyuranyo ureba aho abantu basinya amahoro n'abazareberera abandi ukabonamo gukora mu ruge bakwega icyo turaza kukirebaho rero reka rero tukirebaho uze kumfasha turareba imirwano yongeye kubura imbere ya emuventura ni hehe imbere ya efaride se ni hehe imbere ya emuventura ntituze kubamo goma kimwe n'uko imbere ya efaride se tutaza kubamo za rucuro bazisubije ntazabonagana muri iki cyumweru kandi minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u rwanda nanone yongeye gusobanura ibijyanye n'ibiganiro bya rwanda ni mu kiganiro yahaye bbc aho umunyamakuru rwose yamubajije ibibazo amubaza ku kibazo cy'abasirikare bagira ngo ku bihumbi bine bikunze kuvugwa n'abategetsi ba kongo ko bari ku butaka bwa kongo hari igisubizo yatanze ndetse abazwa nanone ku kintu kijyanye no kugira mu biganiro na fdr tukiri aho ngaho kandi hari ubutumwa bwaturutse muri state department ya amerika ni bushyashya bwo buhamagarira u rwanda gukura ingabo zabwo bya misile ku butaka bwa kongo ngo misile zirasa indege ndetse ngo na sisitemu zihungabanya za gps ku buryo bwose ngo ube urimo ugenda wakanda kuri gps wowe ukibwira ko uri masisi ukibona wenda nk'ahantu wenda nk'uri maputo ati ibyo bintu rwose mubikureyo ariko nkibaza turaza kubigarukaho mu kiganiro ibyo se n'ubundi bintu uri mu buhinde we ntiyabikora kandi ari mu buhinde atiriwe ajyayo gusa izi ngabo ibihumbi bine z'u rwanda ni burigade nzima zikomeje kuvugwaho na amerika zikavugwaho na kongo zikavugwaho na loni ubanza aragahaze
ntagahaze kabisa ndumva rero nibyo turi byibande ku rugamba rwa Univentura twibaza nyine nko kwabuvuze aho rurimo ruragana ndumva naho twahita duhera naho twibanda naho twahera urakoze naho twahera nitubona umuntu nitubona na kikerenga ku murongo wa telefone turaza kugerageza kumubaza ni iki kiri muri Goma kuki Goma yabaye Goma urumva aho rero tunshinga gato Mujukuri nuko tubivuga bamwe bakabona bagira ikibazo ntabwo ushobora kurwana na leta udafata ahantu hakomeye hayo sibyo hazari udusobanura muri komantari atubwire ngo icyaro kirakomeye kurusha umujyi icyaro kigira ikibuga cy'indege icyaro kigira amahoteli icyaro kigira amaofisi manini icyaro kigira abadiporomate icyaro kigira imipaka minini icyaro kibamo iki ikintu Univentura izakora kitari Goma kikicaza leta ngo baganire deni duhera aho ngaho ubu ngubu wakubwira ngo uganire na Univentura by'ukuri wavuga ko Univentura ku buryo bugaragara yagutwaye iki ku buryo bigutwara muri kapitali zibona kandi ujya uganira na Univentura ku bwawe kutekereza ahantu Univentura ifite ukuntu hangana muri mu Rwanda ntakwemera imishyano nitaye ku kuba ifite Goma cyangwa ifite umujyi runaka kuko nubwo dusa ahantu ifite hasa nk'aho hari u Rwanda ariko ndi mu gihugu nka Congo dufite kilometero kare zingana kuri cyo turwana ishuri 89 hafi ijana nta mpamvu nawe mbona yo kujya mu biganiro na Univentura nta mpamvu abona kujya mu biganiro na Univentura nicyo ngicyo abantu baganiraho bakavuga bati ubusanzwe iyo umuntu muganira abagira ndagaruza ibyo wamutwaye bimuza gusinzira Univentura iragiye iherereye bonagana irarwanye igeze rucuro imanutse Masisi ikoje muri Rubero ahigeze abaturage bayikomeye amashyi ikoresheje inama nabo gitangiye no gukora amashanyarazi iyo Goma yabuze amashanyarazi Univentura iba idasinziriye kandi Goma si we Univentura uyiba Univentura irimo kubaka urugomero rwa materi ya kabiri ifashijwe na Union Europeenne mu by'ukuri nubwo tubivuga tukabigarukaho Univentura zitwaye iki leta ndetse yubatse n'ibiraro byinshi cyane urumva so rero turaza kubigarukaho muri iki kiganiro tunareba abantu baje gukuraho ubutegetsi aho kubukuraho ahubwo barimo barabwubakira barimo kubwubakira mu bandi magambo ariko mana yo mu ijuru reka nkubwire nagize amahirwe yo kuba mu nyeshyamba urumva ariko inyeshyamba za none z'amayipadi n'amayifoni urumva inyeshyamba zitera siraje kagira gute rwose rero ritabujijwe inyeshyamba zambaye ama bulletproof helmet za ngofero zirinda amasasu zikambara ibikingira igituza nabuze mbona amajipe agezweho mashyashya barimo kugenda mu Univentura ufite amajipe muri ino minsi mashyashya y'intambara urumva reka nkubwize ukuri bazafume bavuge ati Univentura ni ingabo za leta tutazi guhitwa ngo iki ariko rwose kuvuga ngo Univentura ni inyeshyamba nta bintu mbona rwose ibyo byo mekeje wundi yaransekeje sinzi umuntu wari kumwe mu kiganiro ariko tubwira ukuntu hari umuhuza wo muri Nigeria Obasanjo byashoboka ngo yigeze kujya nyine muri Congo kuri bino bibazo by'umutekano hagati ya Univentura na guverinoma icyo gihe ngo yarebye abasirikare ba FARDC ngo bitiranya na Univentura aravuga ati yewe nageze muri Univentura we yabonye rero Univentura ukuntu bameze ukuntu bari smart aravuga ati iki ni igisirikare cya leta we nageze muri FARDC aravuga ati izi nizo nyishyamba bavuga urumva yasanze biri kuri tele bisekeje ibaze n'umusirikare wa FARDC atwaye ihene mu ntoki urumva ahubwo utese muri abaveterineri muri abasirikare muri iki ugasanga umusirikare wa FARDC barimo gutwika abantu byari bityo tuvuga ngo baranabarya ibyo byose rero bikubwira ngo muri Congo hari ikintu kizimeze nka paradoxe yubatse urumva kuba utamenya umuntu w'ishyamba ni uwuhe umuntu w'Univentura ni uwuhe urumva ibyo rero nk'itangazamakuru n'abasesenguzi tuzabivuga ntawenda kudufata ku gakaruhuko twe kubivuga Univentura ko mwigize leta muri leta ese leta ya Kinshasa ko mwigize nk'inyeshyamba mwebwe muzagenda gute ubasanje wabibonye ni ikibazo hanyuma marisha dukomeje kuvuga Univentura turayishinja kudafata Goma mu by'ukuri ngewe ku giti cyanjye ntabwo ndi umusirikare ntabwo nzi strategi za gisirikare sinzi ino myaka ishize y'urugamba icyo bari gupanga nta n'undi musirikare muri kumwe urumva ariko strategi za gisirikare zo nazimenya ngewe yego hanyuma nawe nkubaze ubona iyo Univentura iza kuba ifite Goma ibintu biba bimeze bite iyo Univentura iza kuba ifite Goma obviously iba ifite na Bukavu sibyo kuko ni nk'uko bagize gicanga bakumva bagomba kugira na Mweso bagomba kujyana na Sake bakajyana na Mushake kugira ngo gicange ibirinzwe
ninkuko donc bari kwitazurira mu gufata ahantu urabizi ko muri strategy za defense dukuza kubigarukaho iyo ufasha ahantu wongera ahantu bakuba gatatu kugira ngo wizere ko aho uri uhari mu yandi magambo iyo Juventus iri karuba mu mutekano w'umushaki bishaka mu mutekano wa kicanga ubishaka iyo Juventus iri kibumba ntago ari kibumba bishaka ahubwo kibumba iha Valère n'uburenzi rugari rumangabo kubera ko usuje usubiye inyuma uteye intambwe rumangabo yani irinzwe n'indiwe kibumba noneho namushakirindiwe karuba noneho na karumba ndiye cyafite urumva banikiri bari kirumba n'iki giki nazo ni protection cyangwa se za kaina ya kanyabayonga no kuvuga ngo ntabwo yibwira ngo dufite aha ntabwo umusekara afite arahagaze umusekara afite nahari inyuma ye goma rero iyo yifata ukwiye ko yuko na influence kuri leta kuganira n'umuryango mpuzamahanga kwa kazi nyeshyamba za zambuye siriya ziri serious n'ubundi ziri serious ariko zikaba zazamuye yorevu bari kwitazurira imitazura ya goma ariko iyi yari kuba bukavu yari kwigusha umuryango goma na bukavu buri bintu biragenda yagendana gutemba yari kwijyana urumva icyo ntabonamo ni Beni cyane buriya Beni igihe mbona ko ngomba kwishyira kuri turi kuko Beni rwose ushyiramo kiriya kiyaga cya rwicanzije cyangwa Edward Rock iri hagati Beni rwose ubona ko yakaba yegukira ituri byari byakora ngo Beni ihahira Kasindi ku mupaka wa Kasindi wa Uganda n'imipaka itandukanye so icyo ntibona cyaje kugwa vuba ni Beni ariko gutemba yari kwijyana nko kuzi iyo utari tukagikura gihita kigusha rero ni ibyo ngibyo mbona ni kimwe strategy niyo ngiyo ya cya kabiri influence obasanjo yari kuza urumva bari barakaye bose muri leta babuze imyanya bari kuzigoma kuko abakongomani turaziranye nta mukongomani uretse ko urenda nga wari umutima amenyo wagiye kuba amashyamba ya rucuru ariko nawe hariya hamujya mu mutwe abakongomani bari kwizera hari beach bagakina politike bari aho ngaho hanyuma reka bose muri politike hanyuma tuvugoma tugamanuka tujya Bukavu na M23 kwinjira muri ya mujyi byayorohera Uburundi buri mu bitugu byayo ahubwo ibyo ngibyo ni igisubizo ndagusubiza bitandukanye wenda ko ushobora utegereza ko nakugusubiza n'akaboko k'abarundi kari kuba ari gakeya iyo M23 biri hafi yabo erega proximity matters guturana no kwegerana biramatarenga mu by'intambara M23 sati ukavu ikikuramo kuko goma yavuyemo igasatira afete niyo goma niyo bukavu itari no kuvamo ariko niyo ariko niyo ariko ni plan B yihuta kandi yumvikana none se tafoke ingabo z'abarundi bari kudupolinga gute mino kivu bari kwikondagiza mu kirenge gute kandi bamaze gutangira ibipaka yabo hari kuba akora tafoke muri sawa zane kivu kandi bakabikora bitonda bavuga bati abantu bageze bukavu na uvirirago mu yandi magambo byari ko rero Juventus gukura leta ya Kinshasa ku mipaka yayo n'u Rwanda ndetse ikayikora ku mipaka y'u Burundi yama kuyakura ntawamenya byashobora kubyara ikimasa cyangwa kubyara inyana ku Barundi ariko ku Rwanda ho n'izi nama za Rwanda na za Rwanda ziba zikenewe kuko Kongo ya Tshisekedi ntabwo iri hano n'u Rwanda urumva kandi ibyo bisobanuye ko inyeshyamba zibasha kugitwaramo neza zikagabanya akarinde ko kwicana muri goma kuko umujyi ungana ko ntabwo wabura ubwicanyi na za New York tujya tubumva na za Johannesburg turabumva ariko imbaraga y'Juventus yo gukura muri goma nk'izo yakuye muri 2012 M23 ku itariki 20 2011 muri 2012 ngira ngo ubungubu harabura iminsi 9 kugira ngo bizihe isabukuru kuri imyaka 14 bafashe goma urumva babonye abapolisi benshi muri goma babona ingabo nyinshi kuri ya stade igomba bari kubakoreye inama ndabyuka kazara makoresha be inama n'amafoto aracyahari ariko udashyizemo n'ubukungu se ubukungu bwabura ubukungu wakura muri goma haba ubukungu kuri resource materiel burahari resource zimene uhakura mani power amafaranga arahari imipaka irahari buri kimwe cyose imbaraga y'Juventus yo gukura muri goma zisumba izikoresha iwugose kandi nta kintu ukura mukubera iki goma igoswe na mani power nini cyane y'abasirikare barya ku gitondo saa sita nimugoroba ikindi nanakubwira buriya nabibwiye meke mu kiganiro cy'ubushize ukubukuyeho yuko ingabo za Juventus zirwana zitabanye umugongo ubundi ingabo ziri goma zireba igoma mu burasirazuba ingabo ziri warikare zireba mu burengerazuba ingabo ziteranye umugongo iyo fosi iteranye umugongo iza kurwana ireba hamwe urumva ibigeze kure hanyuma mu ndoni zawe ndabizi nawe icyo kibazo ujya ukibaza ko ubona ari iyihe mpamvu M23 ikomeje kugenda guti ntabyita gutinya se gukora kuri wa mujyi
ese baba ari byabaye muri 2013 bakivuga bati byakongera bigasubira uwo nawe ari iyi mpamvu mu byukuri impamvu ngiye kukubwira rero urumva ishobora kukugabanyiza followers oya urumva se impamvu ishobora kugabanyiza followers nureba nabi ubagabanye ngiye ntekereza ko urumva nubwo tubifashije kayiranga kadufasha muri kigabo kuri dosije sinekereza ko mu mafaranga leta ya Kinshasa ifite abafollowers baragiye mu bushobozi ifite bwa influence ishobora ku influence igashyira amafaranga n'imbaraga muri side ya Noventura urumva yabara gushora amafaranga muri side ya Noventura ntabwo byita corruption ndabyita kwinjira Noventura ikoresheje inzego z'ubutasi igashyiramo icakubiri muri komande ya Noventura urumva sorry urumva igashyiramo icakubiri muri komande ya Noventura yamara gushyiramo icakubiri decision yo gufata goma igahora ivamo impaka z'urudaca urumva kuko ibituvuga twese nk'abasesenguzi ntabwo muri Noventura ari abana kuko ni ubwa mbere se Noventura wa muntu uyeze kutangariza inyanzara monogoma na gisita ni zavamo eh ahubwo harimo umukada rwose washize amasaha abiri wa Noventura avuga ati goma chopo Kinshasa prochaine sib Kinshasa na ikuremo urumva noneho rero leta ishobora guteza icakubiri urumva muri Noventura kuri iyo sije kandi ikoresheje inzego z'ubutasi ikoresheje inzego even noneho iyi sije nanyongereho ikanakoresha ikintu cyo gukomeza gupromotinga goma nk'umujyi utinyitse yego kandi udatinyitse uzi ikintu ikoresha irakomeza yakomeza ibomba ridama inama abajenerali abantu abadiplomate kugira ngo bikomeze kugira imbaje y'umujyi wa diplomasi umujyi wa guverinoma umujyi ugize gute na gute hakazamo akazamo gututwe gusa akaba yabaza rero bicamo abantu kananiye leta noneho Noventura bamaye kwishyira ngo gakino ikavuga ati umujyi wajemo urugero Kenyatta tuhotere ari umuhuza umujyi wajemo ambasaderi w'ubutaliyani amerika ni tuhotere umujyi wajemo inama ya sadeke n'ingabo zingana kuri abajenero tuhotere leta ikaba irimo ikoresha turufu urumva kugira ngo ikomeze kugaragaza goma nk'umujyi uwakinga n'ubwinyeshyamazi wegereye utinyitse kuko waba diplomate urimo icyicaro cya monesco nk'aho ubundi Noventura ufata ibyo byose bitari birimo noneho izo mbaraga za leta rero irimo gukoresha zigatuma gutera icyuba n'intuze Noventura bigashyiramo iryo kimbirane iryo kimbirane muri Noventura leta precise yuko ishobora kuba rihari abavuga ngo bifatwe kuko itavamo kuzageza ku rwego leta Kinshasa ikarita yihiriye byaca intege inyeshyamba za Noventura ubuse wambwiye kuri umuntu rwose umujyi wa Goma umwaka ari umusirikare biba amahirwe nawe bakora rotation y'abasimbura ndakubwiza ukuri kuba muri Nyiragongo umwaka ureba umujyi udafata udakora operation tongera icyo kintu ngiye kuvuga ikintu mbona abantu bo mu Noventura bakunze guteranira amabuye ngo tugereranya ngo rebeli yo mu Rwanda ngo RPF ngo Noventura bazakora icyaha kitari kugereranya niba badafite ibigereranya ku isi ubwo bafite agashya bahanze ku isi bo batazagereranywaho n'abandi ariko mu myaka icumi iri imbere hari igihe ishyamba zizarwana zifatiye kuri Noventura ndazi nk'uko bafite n'abo bafataho bashobora gufatiraho urugero hari igihe cyageze mu Rwanda 93 I think cyangwa 9 kangahe inyeshyamba za RPF ziteye umujyi wa Ruhengeri kugira ngo zihumize leta zino kandi zihakura iki na manipawa barabakuye abajenerali abo ngubu barizinze n'abandi inyeshyamba za Noventura zigose goma zitarayiga gahunda red zitarayiga gahunda itewe shuma ngo zigende zihakira ngo nta birindiro bya gisirikare biba muri uriya mujyi ngo zigende zifate ziwucaginge zisubire inyuma zo zari ziri ibyo ngibyo byose nari makenga ko bumva kino kiganiro byaramunaniye ariko tuje abantu ahantu bamaze umwaka bararuzinze hari umukomando umwe twaganiriye wo muri Noventura ntushobora kuvuga izina rye hano arambwira ngo iyo bigenze kuriya wari umukomando w'umukoroneri arambwira ngo iyo bimeze kuriya birashoboka yuko iyo udakoze izo rede ibyo bitero shuma bishobora kuvamo ikintu kimeze nko kurambirwa kuba kuri fronte n'igihe kirekire cyane abantu bakiburamo ubwo bushake bwo gusaba abakomandazi ngo maretse tugatera tugakora igitero shuma kuko abakomanda begereye urugamba bashobora kubwira hari komandi nkuru ko duturiye ahantu ko tuba tuhareba kuki tutinjiye reka tukagerayo twashaka tukagaruka tukanabacaginga none habuze gufata goma habuze n'ibitero bi special ku mujyi wa goma
bishobora nko kugenda bigacagira nka gatindo bagakuramo ifaru umwe akikomereza bakuri bagafunga kwa madimba so bivuze ngo kirero biracingabo intege nicyo yambwiraga nubwo yabivugaga nk'umusirikare udashaka kwimena inda avuga ati n'uyumvaga bo akayiha ku komando bwagera bukababaza leta kagenda gashira n'uyu mukada abatangaje nk'ibi bintu kabishyira kuri X cyaba ari ikimenyetso cy'uko M23 ari ibindi bintu waba uri gutekereza cyangwa ushaka guhindura umuvuno birerekana yuko uno muri M23 iki kiganiro turimo gukora nabo bagaragara bagikora kukijya teragoma uyu ni umukada uri free ushobora kuba ari umukada uvuga uti ngiye mfite freedom yanjye yo kubona atangaza ibyo ntangaza yego avuga ati kubera iki ngo bidafatwa ni umukada uje ni topic turimo kuganiraho ariko mu bintu bijyanye n'inyeshyamba for information bigeze baziratinyitse niyo mpamvu navuga ngo inyeshyamba zikenera kongere hari wamwe ngo ntabwo nanjye zikenera kongere ibyo biramureba kubera ko muri kongere n'abantu bari mu nyeshyamba baturikira bakavuga ibyo batekereza none si bataba muri kongere tugarutse mu rwanda bamporiki ari kuvuga kuranga imitego akabirokoka abivuga ku kanama gatoya ariko uzayo ko umuntu uzamukora wamukoraho kubera igitekerezo atangiye muri kongere kongere yatumiyemo n'inshuti y'amashyaka zitari mu ishyaka kongere mufuriye ibyaha aho ngaho ntabwo mubijyana mu gikari so gerekeza ko mu nyeshyamba hashobora kuba harimo na sansire n'imwe mu ventura sensashipu y'umuntu wategekwa kuvuga nk'ibyo turimo kuvuga ariko umukada uri furi ari sidine ari kambera muri australia atanga imisanzu akabivuga ariko uri bunagana akaba atabitinyura kugenda amaduni ndabibaze avuga ati harakurikiraho iki bavuga ngombwa y'abasirikare yego iki kiganiro hashobora kuba kirimo kugumura abantu cyane hari ababitekereza batyo so azi wongo azi M23 itarafata goma itarafata butembe itarafata iki n'iki kereka ari bidashaka ibiganiro ariko ntiye egisipegitinge ko international community izayumva icyo kintu umunsi ushize nakivuze ni ubundi tubwirwa n'iki ko M23 ushaka ibiganiro bashobora kubita nabishaka ivuga ko tudafata goma bagahurura bakatujyana mu meza y'ibiganiro bakazana za seserefe twa duhenge tudusubiza inyuma ibiki byose ni umusesenguzi ikintu twemerewe nk'intwaro turwanisha twebwe abasesenguzi ni ukuzana za ntuza zose da za hipoteze zose uzishyiraho ngaho ariko hano hari amakuru ndi kubona ngo ni twita yashyizwe kuri uyu wa gatandatu nijoro ngubonagana na Laurence Kanyuka yavuze ko ngo ingabo za kongo ngo zataye urugamba zikata ibikoresho byinshi bya gisirikare birimo intwaro ziremereye ndetse ngo bagasahura inka zigera ku 150 imushaki no mu nkengero zaho ngo mbere yo kurwana zisubira inyuma ubundi se kuba mushaki giterwa umushaki aracya se yagenzurwa na muvuga nibyo tunavuga ngo ari porotegitedi kuba mushaki giterwa uyu munsi bumva Laurence Kanyuka ni ishema arimo kuvuga ubundi mushaki yagombye kuba mu gihe cy'umwaka ifashwe yagombye kuba ahantu hagiterwa mushaki si ahantu hafashwe mbere mu gihe emuventi wasubiraga mu mirongo byayo ikiva muri ya wizidura yari yakoze mu gihe cya karafu iyo bayitazurira reka nkubwize ukuri nka marishari kuba mushaki giterwa n'intambara bihambwe ikaba giterwamo intambara biza hakaba hari ikibazo muri sayidi yeshyira kuri uganda kandi mu gihe tumaze imyaka ine aho hantu yarahareze yarafashe ntabwo aribyo kwivuga imyato inyeshyamba zitwaza kuba poropagande zazo na politiki zazo urumva ariko hari n'ibyo ugenda hishe bivuze imirwano imushaki ukavuga imirwano byiza kandi urimo usa nk'urimo wimena inda iyo twiti yawe yakanyuka niba wumva ikinyarwanda hajya amenya ko ari byo utangaza n'ibyo udatangaza iyo ni ushobora kugira ingaruka nk'uko abantu bahunze baba batekereza guhunga none se badahunga hari n'ugabanya umusanzu akavuga atari ko abo bantu bizenguruka nk'abayisilamu barimo kuzenguruka ubutayu imyaka 40 aha barimo kuzenguruka bazenguruka ibiki uwo mushaki giterwa nabyo ni ikibazo uti kubera iki mushaki yagombye kuba yaratazuriye za minova hanyuma yakomeje aravuga ati alliance freve congo iranifatanyije n'abaturage ba goma ngo batereranywe mu gahinda n'ubutegetsi bwa kinshasa niyo mpamvu turabona ko abavuye se ndetse ubu ngo rero ikaba yamagana ibikorwa byo guhungabanya umutekano n'ubugizi bwa nabi bw'indengakamere bw'abaturage biragaragara ko kanyuka atavuze ngo kudatabaranga abaturage ngo bari mu kaga ngo bigize icyaha ubwo rero kanyuka amaze kugira ibyaha bingahe ariko yandika itangaza ko yakuri meya kurupa urumva avuga ngo n'icyaha cyanjye kanyuka n'icyaha cyanjye gikomeye ntituratabarana muri goma ntituragira gutera ibintu nk'ibyo ngibyo goma bavuze igihe imaze abazarendo bariya abantu urumva ubusahuzi bumeze kuriya mwanyeshya na mudatabara goma kuri iyi meze muzayitabara ryari umva ngo la
AFC M23 reprouve avec la plus grande fermeté les actes de cannibalisme perpétrés contre les Congolais de l'ethnie Tutsi dans le cadre du programme d'exclusion et d'extermination des populations ciblées par Félix Tshisekedi. Ubundi bino bintu AFC yari ikwiye kubivuga mbere yo kutangiza urugamba ikaza mu rugamba bino bintu ahubwo ari byo ihita yibanda mu kurangiza none nayo abaturage baratabaza nawe nawe yakabatabaye nawe igatabaza wagira ngo ntibazi ibyo barimo aba bazatabarwa nande bigoma bihora bazavumira kugabira bavumira nimba muri ko abaturage bicwa bakarebwa n'abantu bagenzi babo bazavuma leta bavumena M23 urumva bavumira icyarimwe kandi nyamara icyo byo giye gutabara goma ubwo mukayikuramo zanyu ngo twavuze haruguru kuganira na leta urumva kuba musigaye mu Rwanda mudatoranye umugongo no kuba plan B yanyu yabaye ahandi hantu kure cyane aho utaho mwari muri ikindi cya kabiri no kwiburanira kuri uwo mpuzamahanga abantu bakabona ko mushoboye M23 yamaze kwemeza ko ishoboye kugira gute kuba yarinda abaturage iyo ni ifatiye turufu urumva yimukana n'igoma nyuma yo kugeza igoma abaturage bahirwe hake byo kuvuga ngo gute nta kintu ikora bishoboka guteza aya matangazo urabona nta kintu na kimwe avuze aya matangazo nta matangazo yo kujijisha uri gushaka mukino yo ko alo arangize ngo aranyitabye ariko ndashaka meki meki hariya none basi banavuga ngo meki ngo yagiye kurarira ngo ararire goma ngo ngifatwa ngo bikavaringe urumva ariko ndamushaka ari kuri terariya urumva kugira ngo turebe ariko kereka niba hari ikindi wakongeraho ku busesenguzi bwanjye niko yanabimpagaze rwose urumva niko yanabimpagaze turabyemera nyayo byinshi rwose mu byo watangaje maze rero umuntu uvuze goma hari amatsinda y'umunyeshyamba zari ventura ahita amugabaho ibitero urumva amagambo asharira bakagira ngo babe benda abenda gukanga ngo bamaze gutanga reka dushaka abanyekongo bazi gukoresha twita nubwo muvuga ngo iki barayikoresha cyane ibintu bita kudezeforoma amakuru barabishoboye uruzi ko social media ejo bundi ni agaciyemo ariko ubu noneho ngo social media yigaranzuye mainstream media ibitangazamakuru bisanzwe kuvaho Trump atorewe cyane Trump muri ino minsi ugeze wumva za CNN na Fox News bagiye hasi Twitter bazamukana TikTok bazamukana and everything so uva abakongomani baprofite icyo ngicyo karagaciyemo ariko turi kuri goma nifatwe mu bintu bizazamura imbaraga nidafatwa bazakomeza kubita ibigwari bijya mu mashyamba muri iryo shyamba koko ndetse mu bihuru hari hose hari bamwe banavuga ko M23 ngo ikintu yishyize imbere ari ugushaka ahantu hari amabuye y'agaciro gusa none si ibyo ngibyo wabikwepera he buriya muri barikare bashaka mu Rwanda ufone bangahe tujye tuvugisha ukuri muri barikare M23 irimo kwitsimba urumva irashakamo abantu bose bangahe Kaira nta kuntu twavugana kuri nimero yindi ngo uhamagaje mu kanya bari uhamagara sawa urumva ni ukuvuga ngo rero reka meke tumubaze niba yararariye amahuri cyangwa reba zizavamo niba zizavamo atubwire uko bimeze ariko inyeshyamba zitinya umujyi abantu b'abagabo batinya umujyi n'abagore batinya umujyi bangana kuriya shangiwe nabonye abandi bose mbona inyeshyamba zitinya umujyi kandi icyo ziwutinyira kandi zarateye igihugu rwose ubona ko zitatinya bunagana urumva ntizitinye n'ahandi hose meki uratwumva urakoze cyane turakwakiriye mu kiganiro uruvugiro kuri Bwiza TV ndetse tuguhaye ikaze icyumweru kiza umeze gute aho ngaho za Rubavu meze neza cyane haramutse ikirere gisa nkaho kirimo hagati nta bukonje nta bushyuhe so muri make tumeze neza David tumeze neza rwose nta kibazo gihari ase meki iyo uvuga ngo umeze neza igoma batameze neza kandi muri abavandimwe ubwo nkuko wowe uva ari sawa ni bya bindi by'abanyarwanda mubaza yanavuga ati ese waramutse ati naramutse neza nyamara yabura wambwira ati se amakuru tutabaho tumeze neza nyamara turashyikinga babije meki turimo gukora kuri sije ivuga ngo goma yabaye akasamutwe kuri muventura
kubera iki goma idafatwa goma irimo iki iyo uyireba nk'umunyamakuru ukavaranye inkuru zo mu burengerazuba ahegereye goma goma ni iki gituma inyeshyamba zitayifata arasefu ko yafashe za darifuru abandi inkotanyi zikabahoza ruhengeri kera FDL igafata kinshasa NCD igafata igihugu igice cy'igihugu cyose M23 itinya iki goma goma harimo iki iki nicyo nanjye nshobora kwibaza nk'umunyamakuru aho nibaza ukuntu uvuga ngo ukeneye goma abantu benshi bagiye kudefanda M23 cyangwa bagiye kuvuga ngo impamvu itagera muri goma M23 ntikeneye goma ntikeneye goma ikeneye mu byaro none se niba ikeneye mu byaro itandukanye na za wazarendo za FDL zabaga mu mashyamba zitari zifite objectifu zo zikeneye gusa kwiba abaturage no gusahura iby'abaturage so rero ntabwo mbona ko Kibwenzisho akwanga bikere mu mujyi wa Goma kuko aho mu mujyi wa Goma ni ufite ikivuze kinini cyane mu rugamba barimo barwana naba urugero binashura nka zorofashe urankunda arabufashe afite yarofashe NCD yarabufashe so rero kuvuga ngo nafata umujyi wa Goma gihe ikintu cya mbere mbona amagaju uyu mujyi wagira ngo harimo diri hagati y'abarwanyi bo ndetse na komunite internationale kuko usanga bakubwira ngo ngo M23 iranga ko ngo komunite internationale isakuse ngo umujyi ngo ntabwo ari uwa Congo ngo umujyi ngo ni uwa Amerika ngo umujyi ngo ni uwa UN UN itarakugira imwe umurambi uko amaze imyaka 20 ingahe UN itarakugira imwe FDL zirimo zica bene wanyu zaratwaye amatungo ubwo iyo ni UN nyabakina abantu urimo bavuga abandi ngo diplomasi udafite aho kuba udafite aho kwemeza iyo ni diplomasi nyabakina so ngiye kuvuga uko rwumva ikintu cya mbere mbona M23 iyo ugeze ku mujyi wa Goma ushobora kwibaza ariko ubundi izi nyeshyamba zizi icyo zishaka kuvuga ngo urarafungiye umujyi mu marembo yawo rero ukuvunga haba ari ikintu kimeze nko kwibeshya cyangwa kutubeshya ngo nta rujya n'uruza rwari umujyi urafunzwe umujyi ngo ni roke ndabona nagiye mbona abantu benshi bayobye ariko nujya kureba David urasanga ahubwo hariho ubuhahirane hagati ya guverinoma ndetse na emuventuro kubera ko urujya n'uruza rurakomeje ibintu biragarucuru bikajya hehe bikajya muri goma ibindi biragoma bikajya amashyaga bikaba amasisi bijya mu mujyi wa goma hanyuma ikindi kintu ushobora kwibaza umusirikare umaze hafi umwaka ari muri nyiragongo areba umujyi wa Goma uyu musirikare aracyafite murari we yarafite buri munsi yirukanaga abazero ndetse na FDL mu gice bagaturutsemo wagira ngo watumvise ibyo tuvuga mu kanya ko ibyo twavugagaho noneho ugikomereje aho ngaho niba naguciye mu ijambo tukanibaza ngo ko habaho FDL nsirikare na FDL nsivire FDL nsivire n'itongo izi goma bizageza gucuruza amakara yayo gusa ntibayacuruza ntibacuruza amabuye yabo se natambuka nyine uhanga ushobora kwibaza umujyi wa Goma ni umujyi unyuramo za Kanyanga unyuramo imbaho unyuramo amabuye yose acukurwa muri ino mikivu bivuga ngo abantu bakora amabuye muri za Rwangara za Rumbishi abakora amabuye muri za Somikivu bayakora mu Rubaya umujyi wa Goma ushobora kuba ahantu ahurira ukaba yabasha kujya ahantu muri iki cyiciro cyangwa n'ahandi hatandukanye ikindi umujyi wa Goma ushobora gusapurayinga ifumbire ibyo kurya biva muri Masisi biva muri Rucu ndavuga ibigori ndavuga amabungu ndavuga ibitoki by'imishaba ndavuga n'amasamake inyama foromaje byose biva mu bice bya Nyarugenge ngo bijyana mu mujyi wa Goma bigakesha se so rero kumbwira ngo umujyi wa Goma ntukenewe ngo mpuza n'uko situasiyo zimeze uravuga ngo umujyi wa Goma ukeneye ukeneye niba utawukeneye uguma cyanzu ese ubundi kuki wafashe bunagana kuki wageze rucuruzi kuki wageze rumangabuzi kuki wazamutse ese ukagera muri za mushaki so ibi bintu David abibona nk'ibintu byo guhima abaturage kamubwire abaturage bo mu mujyi wa Goma bishwe n'ubukene ndetse n'inzara nubwo kubwira ngo hari urujya n'uruza umuturage haba situasiyo nk'iyasanzwe niyo umuturage yaragendaga nta bagenzi za Wazarendo ziri mu nzira harimo abagenzi za Wazarendo ngo nayo ibintu ibyo ziri zifite ngo ntabwo wapfa gutanga utazinyuzeho hanyuma mu mujyi wa Goma washyizwe hagati abaturage bahingaga abaturage bacuruzaga bakora iyo muvumenti iva Rubaya igaruka mu mujyi wa Goma iva Mushaki iva
Tongo iva za Nyanza yose yarahagaze kubera iki uravuga uti ninge ndaza gura ndo harabaza rero baje basigara mu hagati harabaye fudere bari mu hagati ndaza gura no baje so muri rusange uyu mujyi wa Goma wasize mu kaga n'abantu bawo bose none se meki ntabwo kuba ubwo rujya n'uruza turushingiyeho byaba ari amayeri ya Noventura yo kugira ngo abaturage baho yafashe batabura ubuzima none bakayisubira nyuma bakayinubira wenda bikaba itabikora kubera uburangare yo kugira ngo nayo ibyo abaturage yobora bakeneye babibone bivigoma habe nk'ikintu cya Donadon ndaje ntabwo njya kubibona ahubwo ikintu mbona nuko ingaruka z'iki kizibi bintu nuko M23 izajya kugera hirya mu nyubako abantu basa nkaho batayikeneye I'm going to go to the next one. I'm going to go to the house. Rubango akifite zabaga mu Rwanda zijya muri DRC zahagaze akifite zabaga muri Goma zijya mu Rwanda zabaye ikibazo hanyuma urujya n'uruza rwavuga mu gihugu mu rusafuriza mu yindi bijya mu yindi mijyi n'andi n'andi ubwo urujya n'uruza zabaga abantu bafunze amapuka barahunga bavuga ati waza rero rubango gufunga umujyi wa Goma cyangwa gutinya umujyi wa Goma kwazanye akajagari muri uyu mujyi kuzanira ibyago abaturage abantu bamwe baretse gucuruza abandi baretse gukora bavuga ati aho kujya uzaga mu mujyi I'm going to go to the economic. I will hire a new one. Ariko nge ndamutse mwe narise mwana nkibariza we yishimiye kubona umuturage w'umujyi akomeje gupfa akomeje guhangayika bivuye kuri action y'ingabo zabo zafashe zikabata muti umujyi mu by'ukuri we yishimiye yuko ajya ubwa n'urubanza kuko adatabaye ari mu kaga ubu bishimiye kubona abantu bari mu mujyi wa Goma bakomeza kuzwa bakarinda ese umwana uri mu mujyi wa Goma umwana w'umujyi wa Goma w'umukongomani uri kubona hirya y'iwabo bari kubatwikira umuntu barimo no kumurya mu myaka irimo ari umwana w'imyaka itanu mu myaka irimo makumyabiri yose batari kurya abandi bantu hanyuma meki uri kuvuga kurya abantu Lawrence Kanyuka nawe yongeye kuvuga ko yifatanyije n'abaturage ba Goma ngo bateranywe n'ubutegetsi bakaba barimo baricwa baribwa bagira bate hanyuma urumva ari abaturage b'i Goma barataka ari Lawrence Kanyuka
Aratak. Bara watira juu nje waza atabarwa nani? Ndeshero askajuka kwa rumuji zai mwenzo kwa ino mukomisi ruka memory AFC. Iba bo na kumi muga mazungu kwa kizani kwenye sisi mungu goma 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 goma. Kumi muga mizaa zani. Niba bara wao ni wujio wa bara wajala wao ni bara bari kuru fisi kwa vijiri. Leta na erika nguru ni leta na ufo na mtu wujio wa kumba bara wajala wao kwa kifo chosa. Imu mwenzo na iri hali ya. Ashirukashirwe n'icyumwe cyangwa ibyumwe bibiri n'ubwo najya kubona mbona katandika mbese n'inzira ariko David na Dennis iyi ari opportunity yayo twenzi yo kugita impanuka mu gihe bigakwete dutabaye abaturage barimo baribwa bashize hanyuma izi nzandiko zabasohora zishobora guhindura iki Komunote internationale bavuga isanzwe iziko n'ubundi abakongomani batatuje akundi itumakora ubwo yazaga muri Kongo yavuze ngo Kongo yarapfuye anavuga ko Kongo nta buyobozi igira Kongo nta justice Kongo iri corrupted yavuze ibintu byiza Kongo nta mutekano na ndetse niba bakora amanuka mu Bufaransa muri Paris akazaga imiryango y'i Kinshasa wowe nka M23 ku buri muri bunagano bavuga ngo abantu bararinda ni ibintu bisanzwe ahubwo muri cause yawe wowe nka M23 cyangwa AFC harimo I'm going to go to the house. Yuyuwe nubwira tiyuwa niriko itoze niriko toze niriko tera ni mwiza nubabiyo itoze wa za niriko mwuri ya wajani mwuri yi chisangani nikuwa nabu se unuzi wa mwira yuwe ni mufashiki ni imu tashu wa kuya agachiro uga awe njireme kia za matoka nabwe uza uyu Antonio Guterres aza kwa kachiro ni imu tashu wa kuya agachiro bituka yitu aza kwa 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 so hali bihaini sayo kwa zi za za mashimu zimu hali kujisho naku iba na nini hagati ya Monisco cyangwa hagati ya Communauté Internationale na Juventus nindo fiti nyungu kuri mu gihugu isemo nyungu azihuriyo kuba abaturage bari gukira muri mu gihugu kuba abaturage bafungiye mu gihugu hagati ya Juventus ni Communauté Internationale biri nababwiye ninde ubifite nyungu kundavuga inyungu ku muturage hanyuma hagati ya Congo Kinshasa na Juventus kuri mu gihugu uri hano izagaragara urimo izimfu kubona imiki ukomeje kuba mu mazi abira hagati ya leta ya Kinshasa na imitwe ndetse na FC ndi umuntu ufite mwuko hanyuma reka ndebe ku basirikare kuri FARDC FARDC ndetse na Imvento kubona uyu mujyi wa Goma uri muri ibi bibazo cyangwa umeze gutya hagati ya imitwe ndetse n'igisirikare cyayo ndetse na FARDC ndi ufite mwuko ese ariko ndiro harimo deri zituma abantu batambutsa amabuye yabo bakayageza ku cyanya Kinshasa harimo deri zituma abantu bakomeza kujyana foromaje Kinshasa harimo deri zituma abantu bajyana amafi ari fresh bakageza Kinshasa so iki kintu ushobora kukibaza kuko hari umuntu umwe twaganiriye tunakwibaza none se M23 ifite izihe nyungu FARDC na FPR ngo bifatiye umujyi wa Goma turacyawukeneye none se Monisco na FPR ngo bifatiye umujyi wa Goma turacyawukeneye hanyuma leta ya Kongo muri rusange ni hamwe muri kwe mujyi urugero rwa mbere M23 iyo urebye cyangwa se AFC urebye uburyo uyu mujyi wa Goma mbonagi basa naho bawufata cyangwa n'uburyo situation yabo imeze ushobora kwibaza inyeshyamba perezida aza akajya mu mujyi kandi ngo zidahari ibirometero 27 uvuye mu mujyi wa Goma nta bundi ushobora kubaza ibirometero 27 baho ushobora kwibaza perezida araje agiye mu mujyi wa Goma igihe hoteli sewe na amaze iminsi ya kuri Kangare minisitiri w'ingabo yaje muri umujyi Kangare umugabo w'ingabo aza muri umujyi Kabugu kenshi chef des opérations aba muri umujyi hanyuma akiri mwami araza akagera za Munigi aragenda akagera za Bweramana sibyo hanyuma ejo bundi kayikwamba araza rwose nta kibazo bafite they don't care wagira ngo hagati ya guverinoma ya Congo na M23 hari amasezerano ari behind bagiranye kuba abo bagomba gukandira abaturage mu mujyi bavuga bati mwicwe neza arashaka rero zibatande bazajya zibatwike ibyo bishobora kukibaza noneho niba koko M23 nta kintu kirimo hagati y'abo bantu
kozi yayo ko bagukiza abantu irirwe yandika matangazo irira ngo umujyo wa umutekano ntawo gabantu ngo baratwikwa abantu bari irayandikije none subundi meke ukira aho ngaho kubera iki hatabari bushabitsi wenda bwabaye mu ventura babarinjiyemo ku bintu bituruka aho aho bayobora byinjiye mu ariko muri Kinshasa ariko bikabana ubushabitsi bw'abantu individuelle butari ku ruhande rwa cyama byo ntabwo bishoboka David ahantu hari abantu byose birashoboka none se nawe ushaka kwibaza abo bakamanda ba Venezuela cyangwa se abayobozi bayo b'abasirikare iyo batekereza ko bafite abasirikare bamaze hafi umwaka muri defensing barebana n'umuhanzi wabo bo batekereza ko uwo musirikare motivation yari afite akiyifite icyo kintu nicyo nikimwe niba babona ese mu Venezuela barangwa bakubwira ngo mu Venezuela ngo ifite ngo elemanye yangu ifite ngo abantu bake bikamara imyaka ifite abonera bajya kurwana ifite elemanye ya abasirikare bayo bahoze barwaniraho abaturage abasore urubyiruko inkumi n'abasore bari mu makambi izo si elema none se uza gufata umujyi ugafata abapolisi bake ikabashyira mu mujyi abasirikare bagwa mu nkengero n'ubwo ari mu nkengero byayinanira ahubwo se ifashe ifashe yarusha bigashe ku ntanga ahubwo se ifashe ngo ifashe goma yabura fatekwa wamugani mu gikiri mwana yobora kuko kuko ushatse bango ngo ni ngo ni elemango ni elemani elemango ni kiyolo cya manipawa manipawa se Mani ngo yatangiza uruganda ubwo mani pa uzajya na Kinshasa iba ari iyi wowe uruvuga niba udafite icyo kujyana ngo uzajya n'indege n'amakamyo y'abantu ngo aho ufashe washyira abantu cyangwa ngo ugeze environment yayo iyo environment yindura ni ko byari ngo gukoresha hari ibintu utumva bari mu Rwanda hanyuma Rwanda ifitize iyo umuturage uri mu mujyi wa Goma Rwanda ifite izihe nyungu umuturage umaze imyaka mu mwaka ifite izihe nyungu M23 kuko itajya inatumirwa oya M23 wagira ngo harimo something behind cyangwa se hari abantu bayitsikamiye badashaka itera umutaru kuko ushobora kwibaza uti niba M23 hagurutse makenga batiri turwane dufata ahantu dushaka ngo twacure impunzi hanyuma wajya kumva ngo noneho ngo ntabwo matuyikeneye none se muzabinyeshya muratandukana na FDR yagiye ikifatira tungo mu butayi ikaharema ikahakora amadefense ikahabyarira muratandukane nayo mwebwe muri butayi wayo abandi baje none se murajya mu byaro nk'aho kwa Idi Amin Dada bari bo wenda bafite isoni zo kuba bahungiye mu gihugu kitari icyabo kuko abenshi bivuze muri za masina bari kare none se M23 muri kozi yayo kuvuga ngo izasekuriza Norikivu ndetse na Senikivu cyangwa se Eastern Congo muri rusange Eastern Congo bashaka gusekuriza igizwe n'amashyamba biri kubajyamo hanyuma ikirushaho hambi bashakaga kubajyana wa muntu wo muri neza akavuga ati hari ni mu bikoko bihaba no muri maniyeri icyo ushobora kwibaza kujya muri Walikare kandi amashyamba y'inzitane wenda n'amabuye yuzuyemo imigezi myinshi Walikare mu buryo bugaragara bw'abantu bw'amaso y'abantu mu buryo muri politiki Walikare ni umujyi wa neze kwirwa bishima ngo bafashe ngo santere ya Mongozi ngo bafashe ngo karembe imbaraga zafashe Karembe izafashe Mongozi izinjiye muri nkengero za pili izakwinjira mu gihugu Davi ikindi kindi abasirikare baba barwana bateranye umugongo bamwe berekeye mu gice cy'umwami fataho muri Nyiragongo bari kwirebera mu gihugu hanyuma abandi bo berekeye mu bindi bice rusuro Masisi Rubero bateye umugongo mu gihugu ese emu beretumayo irebye muri nkawe umusirikare ndabimbwira muri strategi kurwana muteranye umugongo bivuze iki bibaho birashoboka ntacyo nabivuga ahubwo tuzabaza koronari ingoma ndabizi icyo kucyoda cyane cyane hano ngendera ku baturage abantu bakwiye kureba ngendera navuga ngo no ku mpunzi niba babona umujyi wa Goma batawushoboye badashaka kuwujyamo bo bahitamo bakareka uyu mujyi bakafungura ibikorwa byabo bikikomereza bakajya gushaka undi hanyuma abaturage bakajya gute bagahumeka ni kimwe n'ikindi kintu Davi bari gufata ahantu bakarekura bamara kwarekura abaturage bakaza ubuze ndikaze kabici ndetse niba badashaka kuhagera baretse abaturage bakabasha kuguma kuguma mu rugo ndabi hari
bice byinshi cyane aho bose babonye basoma amatangazo ngo abaturage bapfuye inventura yihagera David yamara kuhava wazanira ikazi kica abantu bitabiriye amanama ikazi kica abantu bagaragaye bari kumwe n'abantu bo inventura urumva ni ikibazo noneho rero tujye turebye kuri umujyi wa Goma uyu mujyi wa Goma ni umujyi njye mbona ko wahagaritse ubuzima bw'abaturage mu ngeri zose mu buzima busanzwe mu mutekano mu miyoborere mu bucuruzi mu buzima bwa buri munsi mu kwiga mu mashuri mubango ubuzima bwose bw'uyu mujyi na austerity for example uyu n'urugero rwayo irimo turebe David ikintu njya mbona ibintu bishobora kuba yirengagiza n'urukivu urebye umujyanyo muri austerity muri tourism hano harimo ibirunga ni turistike n'urukivu ni turistike na za mushaki yari haba indogobe ngo abantu bajya kureba yes so kumbwira ngo uragumagana uragumabarika rero ese utekereza ko batekereza ko uyu mujyi wa Goma igihe bawufata ubwabyo byazamura ikonomi y'icyama cyabo bikazamura ikonomi y'abaturage kubera ngo urujya n'uruza rwa turistiki abantu basura ibirunga abantu basura inyamaswa ingagi n'ibindi n'ibindi bazabasha kwiyongera bakaza bakajya ese aho mushaki uvuga abantu niba bazasura ujye muri manuka hepfo ujye mu bindi bice bindi so ni ukuvuga ngo kuvuga ngo uyu mujyi wa Goma ntacyo umaze umuntu ubivuga agiye nta n'ubwo mbibona David ahubwo nshobora kwibaza ngo agapointi kanjye uyu mujyi wa Goma hagati ya leta ya Congo na M23 uyu mujyi wa Goma bawufiteho iki harimo diru kuko se mubayo wende UNSA yo ifitanye diru nande hanyuma se kuvuga ngo ni uwa komunote wibuze komunote rusange ni za UN imiryango ya UN imbuga za UNICEF za ibyo byose nyine ahangaha wakwibaza ngo hagati ya FRDC na M23 aho niba bari n'ikintu aho kiri mwabe niyaba yarahamagaye bisinywa akavuga ati ariko rero uyu mujyi ni w'uburezi mfite ngomba kukwambutsa ati mundekere intebe yanjye mundekere intebe yanjye aho ngaho sekedini yaba ari kuhabwira ati ariko rero mwe muretse uyu mujyi mwe muretse utaneza abaturage rezori davi emuveni turi wabaha intebe kwicara ku meza y'ibiganiro ubundi ubu yayibahereje wayifuse yayibahereje byose twabiganiraho na Denis mu kiganiro mikoro yo turuva twakurekura kugira ngo tujye mu bindi turi muri studio hano turimo gutegura byinshi ariko tugushimira kereka niba nko ku munota umwe hari icyo wumva utari uvuze kugira ngo ugisoze tubone gukomeza na gahunda za bwiza njyewe icyo navuga cya mbere abarwanyi yaba leta ya Congo yaba na M23 nibarebe ko abaturage bakeneye gute bakeneye guhumeka niba M23 idakeneye umujyi wa Goma ni byo mu marembo yabo ugende abaturage bagira bafite zisanzwe sibyo ibasigire izo nyamaswa zigare zibarya zibatwike zigiye gute nk'uko babimenyereye hanyuma iyi leta ya Congo nayo niba idashoboye kurinda abaturage nisohoke mu mujyi igende cyangwa se niba ishobora ibishoboye nigende irukane M23 iyikure mu marembo nubwo mbona bitoroshye abaturage bahumeka aho ubundi abantu bari kuba ko barwanira abaturage bazareba bazasanga abaturage bari gushirira hagati yabo bari gushirira mu biganza byabo uvuga ko yaje kubakiza ari kubakiza ndavuga ko mu mujyi wa Goma ako mu bindi bice uyu munsi bameze neza siko niba uvuga ko mu bihugu ugomba gukiza harimo na n'urukivu muri n'urukivu harimo na Goma ni ukubera iki ushobora kumva ko abantu bashobora guhora ku ikarayi yo kuvuga ngo buracyo umunsi ejo ntibuzacya ese niba udafite ubushobozi bwo kuyobora gufata uwo mujyi wagiye kure yaho icyo ushobora kukibaza hari n'ikintu ushobora kwibaza ese M23 muri plan zayo izikora nkayo cyangwa ifite bapare ese abo bapare bo batekereza ko umuntu uwo ari we wese ushyigikira M23 cyangwa ushyigikira AFC ubu hari ikintu wabasha kumusobanura ukamubwira ngo ugoma ntituyikeneye ugoma ntibikiri bike ugoma ntibutayikeneye se wavuye ngo ntagaruje gukora iki
urakoze cyane rero meki kayiranga reka tugushimire ku kiganiro uduhaye muri platform ya uruvugiro special Denise hari cyo umva aso ko meki video de tipe ajoute quelque chose cyane nakongera nuko numvise yarakaye kabisa niba ruko atari hari ahantu station zaba zikurikira mu minsi ku wundi hari mu buzima bw'abantu ukuntu babaye muri buriya bica ku ruhande rw'u Rwanda n'urwa Congo urabona ko arasa n'umuntu utari kumva neza icyo inventory irimo irategura niki itangazamakuru rikora twebwe turi ikiraro gihuza inzego z'ubuyobozi n'umuturage meki ibyo avuga ashobora kuvuga ijwi ry'umuyobozi akavuga ijwi ry'umuturage ariko ijwi rya meki ijwi rya Bwiza TV n'undi wese wese ushyira mu gaciro ni ijwi ry'umuntu urimba hama ubona ibintu byo pak ikindi yagaragaje byagenda gahoro ubona plani y'ibyo Rwanda irimo opacity akabona n'ingaruka zabyo direct kuko arakwereka ingaruka ku baturage ba Congo ariko akanakoreka ingaruka ku baturage b'u Rwanda baturanye na none wari wabona igicu kibuditse n'injoro ushobora kubona inyenyeri iki gicu rero kibuditse abantu batamenya ni muventura ugana hehe ni muventura ugarukira hehe ibyo urimo ni ibiki urumva abaturage ntabwo ari abasirikare baza kubabwira ngo tagitike abantu bakenge bigira ibintu nk'ibyo ngibyo babwira ibintu muri politiki babasha kumva sibyo so ndoturo shafso ntabyo yabivugaga mu kinyarwanda ntacyo nzakubise kubisemuramo umujyi wa Goma urakenewe umujyi wa Goma ni ingenzi kuko ni na baze ariyo y'igisirikare cya Congo n'abari abazende kuko ibikoresho bakoresha byose ni hariya biza bigarukira niki niki yego ibyo rero niba mu Ventura yumva yuko ari nothing ari ubusa ubwo yabivuze ko mu isomo ry'imibare yaba agiraga amanota makeya soza ikiganiro murakoze cyane kubana natwe muri iki kiganiro ikindi nawe ubutaha ibiganiro nakagaruka rwose kuri Bwiza TV nicyo tubereye ahangaha mwene kumwe na Denise Ngiyumva na Sengiyumva wundi murakoze cyane cao cao asante sana ukeneye umutuzo no kuruhuka muri Eden yawe ukeneye ifunguro rya mu gitondo ryuje intungamubiri breakfast The View Inn Hotel niyo yonyine yahaza ibyifuzo byawe The View Inn Hotel ni hotel yuje urugwiro n'umutuzo bitamirijwe n'akayaga gaturuka mu kiyaga cya Kivu n'imisozi yuje ubwiza yo mu karere ka Rubavu. The View Inn Hotel bagufitiye terrasse nziza waganiriraho witegeye umujyi wa Gisenyi ndetse na Goma. Ushobora nanone kandi kuwasohokera n'inshuti zawe n'umuryango mukafatira icyo kunywa ndetse n'amafunguro atagira ukwasa yateguwe n'umutetsi w'umunyamwuga. Bagufite sare y'inama ndetse n'abakunzi b'ikahwa barazirikanywe. The View Inn Hotel muradusanga mu karere ka Rubavu hafi n'urusengero rwa Restoration Church.
mushobora kuduhamagara kandi kuri telefone 078 34 335 55 079 15 14 44. The View in Hotel ni inzozi zawe zo kugufasha kwibera mu mutuzo. Hotel Talent Pool ni kigo cya mbere gihugura bifuza kwagura ubumenyi mu mwuga wo gukora mu mahoteli na resitora. Riramenyesha ababyifuza bose ko ritanga amahugurwa y'igihe gito muri barista cyangwa gutegura amakawa, bakery and pastry cyangwa gukora imigati n'amakakes, culinary arts cyangwa gutegura amafunguro, restaurant services cyangwa kwakira abakiriya mu maresitora, front desk cyangwa kwakira abantu muri za reception no gucuruza ibyumba, ariko harimo reception y'ibi ibigo bitarama hoteli, housekeeping cyangwa amasuku no gutegura ibyumba, harimo na dekorasiyo y'ibirori. Ukeneye rimwe muri aya mahugurwa, yaganisha miryacu rimwegereye. Yanaduhamagara kuri 078 2 6 7 1 cyangwa 0 7 2 4 1 4 2 4. Tumurangira hamwegereye. Akarusho kandi niko duhugura mu kwihangira imirimo ndetse no gukorana n'abandi mu mahoteli n'amaresitora. Karibu iwacu muri Hotel Talent Pool. Daddy, nabonye televiziyo nziza kwa Ndode Diemano, wayitugurira? N'abana barabimenye ko agira ibikoresho byiza by'imvaburayi. Kwa Ndode Diemano wahasanga ibikoresho bya elektronike by'imvaburayi. Hari water dispenser, gas cooker, amaradiyo, televiziyo, ibikoresho bishyushya amazi bituruka ku mugabane w'Iburayi. Wahasanga na none frigo, amagaze y'ubwoko bwose, kandi uguze gaze bayikugereza mu rugo. Ni naho wasanga Canal Plus na Canal Box, bafure ku bakeneye umuziki, imashini mesa, rice cooker, blender, microonde n'ibindi. Iduka Ndode Diemano warisanga mu mujyi wa Rubavu rwagati, ahateganye n'isoko rya Gisenyi ku igorofa rya Unity House. Waduhamagara kuri telefone igendanwa 0 7 8 77 63 68. Gana iduka Ndode Diemano urasanga ibikoresho kandi ku giciro cyiza.